Kuki utatetse? Bibaye sangahe? Reba ku isaha. Ubu ni sangahe? Ni sangahe? Saa 6 zibura ingahe? Hasoni, ubu bana banjye nta kintu bigeze bafata. Okay, ngiye kugufatira ingamba. Mbona ko wicaye aha ngaha, ntabwo turi burye, ko mbonye nta kintu kiri mu gikoni mwatunganyije. Mwariye? Oya, ntabwo turarya. Kubera umukozi nimba yagiye, nta kindi kintu wakora? Yarambwiye ngo abishyize ku meza. Mama, nawe nyirimo kumuganirira, twari turimo Remi, kwiganirira. Genda gatoya urebe ikintu ufata muri firigo, nganire n'umwana hano. Urabizi umukobwa niyo baganira. Genda, gira bwangu, irukanka se, genda, genda. Nkubaze, hano uri indabyo, hano uri iki? Eh? Umukozi nimba yagiye, nta kindi kintu wakora? Ni ukubyuka ukicara gutyo, ugafata telefone ukayireba. Iyi telefone yawe ndayitwaka, nta nubwo wongera kuyifata. Niko bimeze, ndayitwara, ntabwo uzongera kuyifata. Hasoni, kuki utatetse? Ubu uri umwana muto ku buryo nibura utateka? Mu gitondo twari twatetse ibishyimbo. Ntabwo dufite gaze, ntidufite amakara. Eh, kuki utatetse? Bibaye sangahe? Reba ku isaha. Ubu ni sangahe? Ni sangahe? Saa 6 zibura ingahe? Hasoni, ubu bana banjye nta kintu bigeze bafata. Okay, ngiye kugufatira ingamba, kandi uraza kundeba uwo ndi we. Wabyumvise? Ndeba hano, sigazanye mbwira ngo urebe hasi. Wumvise wowe? Ndeba. Rugamba, ngwino hano nkubwire. Karame. Ngwino hano ma. Ah, icara hariya. Ufashe iki mu gitondo? Ntacyo. Wagiye kureba ikintu icyo ari cyo cyose ntiwakibona? Ese ikintu na kimwe aba yitayeho? Ubu uyu mukobwa nzamwigishe bigere hehe? Eh, ejo ntabwo uzaba urongowe? Ntabwo umaze kuba mukuru? Umugabo wawe uzajya umubwira ngo nta kintu ugera, ngo umukozi yagiye. Umukozi nimba yagiye birangire gutyo gusa, ntuteke? Mama, ariko muri teremusi harimo Icyayi ni cy'abantu birirwa. Niba umuntu adashaka icyayi, nibura wagiye no kuzana amata. Kange. Kangeyo. Hanyuma uze guteka ryari? Ruga, ngera wisubire aho, ugenda urebe ikintu wafata. Ndabona iby'uyu mukobwa ari hatari. Mubanze muganirizeho nibura. Ndeba hano, ndeba. Nimba uri bucane gaze, nimba uri bucane imbabura 6, nimba uri bucane iki, ndashaka ko abana banjye bagaburira iki. Urateka ifiriti, uteka amakaroni, ukarange na ziriya nyama z'imyijima ziri muri firigo. Wanyumvise? Kandi ikindi, icyayi ntikizongere kubura muri teremusi na rimwe. Nimba hatari icyayi, hari amata y'inshyushyu. Wabyumvise? Iminota 5 kandi ukaza kubiteka. Noneho ikindi, ndashaka gukora salade nziza, ya yindi ujya ubona ntegura iyo haje abashyitsi. Nutayitegura, kuri njyewe uwo munwa, amazuru, amaso ndabivanamo. Gira vuba se, ihute, dore ukwasa gicucu.